yakunzwe na benshi, yabanaga n'abantu bose amahoro. Imana yamuhaye igikundiro, ni umukozi w'Imana wakoreraga Imana atiganda, ni umukozi w'Imana Imana yari yarashyize igikundiro bitewe n'indeshyo ye, nanone akagira ijwi ryatangazaga benshi. Ariko birangiye nyine habonetse inkuru y'akababaro yuko aka kanya atakibarirwa n'isi y'abazima. Uwo nta wundi ni Glorious. Nshuti bakunzi b'ibyizerwa TV, nk'uko bisanzwe tujya tunyaruka tukabagezaho nibiba bivugwa amakuru abavugwa hirya no hino. Uyu munsi rero tubabajwe n'iyi nkuru y'akababaro y'uyu mukozi w'Imana, umuhanzi w'indirimbo z'Imana, Musabyimana Glorious. Ubundi azizwi ku mazina ya Gogo Glorious Bluetooth of Jesus. Gogo Bluetooth of Jesus yamenyekanye mu ndirimbo zitandukanye nk'iyo ngiyo Bluetooth of Jesus, akaririmbira Imana. Ariko mu buzima busanzwe akaba umuntu uzi kuganira agatebya. Rero Gogo Glorious yahagurutse i Kigali ari kumwe na timu ye, bagenda bajya mu gihugu cya Uganda hariya i Kampala. Akimara kugerayo bajya ari kuwa kane, ku munsi wo kuwa gatanu bakora igiterane, ku munsi wo kuwa gatandatu bakomerezaho, ku munsi wo ku cyumweru nabwo bakomerezaho, kuko yagiye yitabira ibitaramo bitandukanye bikomeye. Rero Gogo Glorious cyangwa se Musabyimana Glorious akaba burya hari ubundi burwayi yabanaga nabwo, nk'uko bigaragazwa n'iyi kadi. Yabanaga n'ubumuga nk'uko bigaragara ko ikadi yanditseho ngo disability identification. Disability identification ni karita yahawe yuko abana n'ubumuga. Birumvikana yayiherewe hano mu gihugu cy'u Rwanda. Gogo Glorious wavutse ku itariki 12 z'ukwa kane umwaka w'igihumbi 1989 muri Rwamagana hariya muri Fumbwe. Byumvikana ubu ngubu yari afite imyaka 36. Gogo Glorious nk'uko tubigezwaho na bamwe muri timu bahagurukanye mu Rwanda bajya hariya i Bugande, yaragiye bakora umurimo w'Imana nk'uko bisanzwe. Bakora umurimo w'Imana nk'uko bisanzwe, bari bagiye mu giterane. Yari ari kumwe n'abantu batandukanye, ndetse n'umukozi w'Imana uzwi wari uri mu ba manajare became wise.
bakimara kugerayo mu ijoro rero ryakeye ejo nibwo yafashwe n'ubwo burwayi hajyaga agafatwa n'uburwayi akabisereri akagwa hasi ndetse agata n'ubwenge ariko ntibitinde. Uburwayi rero bwaramufashe, bumaze kumufata bibwira yuko ari kwa kundi bisanzwe, bahise bamwirukankana babonye amaze gukomerezwa bamujyana mu bitaro. Bamugejeje mu bitaro, amakuru ava hariya muri Kampala ku bamwe muri timu bari bari kumwe, ntabwo yamaze amasaha abiri ari mu bitaro akiri mu mwuka w'abazima, ahubwo yahise yitaba Imana aba avuye mu mubiri. Byumvikana Gogo Glorious yari akiri umusiribateri, rero akaba yaravuye mu mubiri umunsi w'ejo nyine tariki 3 z'ukwezi kwa 9 umwaka w'ibihumbi 2025. Ni inkuru y'akababa. Wakwibaza ngo ni ukubera iki abantu beza bataramba? Kuki abantu beza badakunda kuramba? Gogo Glorious yari umuririmbyi ukuzwe n'abantu, umuririmbyi w'indirimbo zo kuramya no guhimbaza Imana mu ndimi z'amahanga bita gospel. Akaririmba ariko agakundwa na bose, agakundwa n'abato, agakundwa n'abakuru. Yewe yari umuririmbyi wari umaze kuba international, kuko yari asigaye yambuka imbibi z'igihugu cy'u Rwanda akajya kuririmba mu bihugu, muri bimwe mu bihugu bigize East Africa, ndetse wabonaga ko afite akazoza ko kuzagera kure bitewe n'uburyo yakundwaga. Yarakunzwe cyane, abantu bamukundiraga indeshyo ye, ariko akagira n'ijwi ritangaje. Iyo yatangiraga kuririmba abantu baseka bari mu mwuka, akajya gusoza akava mbese kuri podium abantu bitifuza yuko yarangiza, batifuza ko yasoza. Ariko nyine mw'isi turi abashyitsi, turi abagenzi, turarimukira. Ngwahirwa abapfa bapfira mu mwami, mwuka nawe ngo ngo baruhuke imiruho n'imihati, maze imirimo bakoze ikazamuka ibaherekeje. Gogo Glorious, Bluetooth of Jesus, naruhukire mu mahoro. Gogo Glorious abantu bazamwibukira kuri byinshi. Yari umukozi w'Imana utiganda, yari umukozi w'Imana ukorera Imana pe atiganda, ariko nyine Imana ikora uko ishatse, ngo nta n'uwayibaza ngo urakora ibiki. Bizera bazajya kuba muri iyi si ntaho tuzakirira, nta n'uhatagerwa n'umubisha, ibi nta hantu twarihungira, naho mw'isi ntaho, mw'ijuru niwe iwabo wabizera, naho
mw'isi ntawo, mw'ijuru niwe waho wabizera. Ubwo Glorious aruhukire mu mahoro. Buriya hagize andi makuru twamenya bishobotse twayabamenyesha. Turihanganisha umuryango we, turihanganisha inshuti ze n'abafana be muri rusange, tuvuga ngo Gogo Glorious Bluetooth of Jesus aruhukire mu mahoro, aruhukire mu mahoro, aruhukire mu mahoro. Gogo Glorious Bluetooth of Jesus uzakumburwa na benshi, benshi bazakwibukira kuri byinshi. Imana igutuze aheza.